Hanyuma tugaruke ku bintu twavuze hejo bijyanye na deal y'Abongereza n'u Rwanda yo kohereza abimukira baba binjiye mu gihugu cy'Ubwongereza mu buryo bunyuranije n'amategeko yaguye mu mazi. Deal niyo mvuga yaguye mu mazi kuko mu premier ministre watowe ari cyo kintu cya mbere yakoze akimara kwicara ku ntebe y'ubutegetsi, aravuga ati ibintu byo kohereza abantu mu Rwanda bivuyeho birarangiye. Yego, hanyuma rero abantu benshi bagize amatsiko banabikomajeho ku kibazo umunyamakuru wa BBC yababajije His Excellence Kagame, amubaza ati bijyanye n'amafaranga biramutse bidakunze. Umukuru arinda rero arabisobanura byose muri video, sinzi nta nayo twamureka tukabanza tukayumva. Hanyuma koraho akabazo dushyire akadomo gusa. Yego, reka namukuru arinda tubanze tumwumve abisobanura n'ibijyanye n'ayo mafaranga byose, hanyuma tuhite tugaruka. Baza basubira mu buzima busanzwe bogera bagahunga. Ibyo ni ibintu byabaye muri kino gihugu muri ino myaka 56 ishize. Umuntu rero wabibayemo abyumva vuba. Ikindi none kandi u Rwanda rusanzwe rubikora rwibwirije butagombye kubisangiza n'Uburundi cyangwa n'Amerika cyangwa n'ikindi gihugu. Twakiriye abavuye muri Afghanistan kubera ibibazo byari bihari, nta ukibaza amakuru yabo. Twakiriye ejo bundi abavuye muri Sudani, ubu barimo bariga, wabona n'amambere barangije muri medicine cyangwa se mu buvuzi n'ubuganga i Butare. Twakiriye abavuye muri Libya sinshuro eshatu, bamwe baranagiye mu bindi bihugu. Dufite impunzi zirenze 130,000 ku butaka bw'u Rwanda, bamwe bahamaze imyaka irenga 20. Bivuze ngo rero ibyo byose ubishyize hamwe, u Rwanda rwasanze ubwo busabe bw'Ubwongereza kuba bafatanya gukemura iki kibazo ku Banyarwanda nta gishya kirimo. Barabyemera, amasezerano ashyirwaho umukono. Uti noneho twumvise ibindi mu itangazamakuru, nibyo amasezerano yabaye. Ariko amasezerano ubwayo ateganya uburyo ushobora kuyavamo, ateganya uburyo ushobora kuyasesa. Ibyo Ubwongereza bwakoze ntabwo babivugaga biyamamaza nk'uko nabivuga ati nitujyaho tuzayavamo, nitujyaho tuzayasesa, atari uko biteganyijwe. Nta gitangaza, nta niyo mbona nani naho nahere mvuga nti nta gishya kirimo byari byaravuzwe. Noneho ngaruke kuri cya kintu none bavuze, amasezerano yaratangiye gushyirwa mu bikorwa, cyane cyane ku birebana n'iki n'ingengo y'imari imwe yoherejwe mu Rwanda kugira ngo hategurwe aho Abanyarwanda nako abimukira bazaba mu gihe cy'agateganyo bageze. Ibyo byarakozwe, harateguwe, harasuwe, mwarahabonye amahoteli atandukanye, bivuze yuko amasezerano yatangiye gushyirwa mu bikorwa. By'umwihariko batangiye no kubaka ahantu Abanyarwanda bagombaga kubana nawe w'umukira, noneho bya burundu. Bivuze ngo rero amasezerano yatangiye gushyirwa mu bikorwa ku birebana n'icyo u Rwanda rwari rusinzwe rwasabwaga n'amasezerano rwagiye rubishyira mu bikorwa bitewe n'aho igihe kigeze cyo kubikora. Ubwongereza nibwo bwahise bute, nibwo bwafashe icyemezo bushingiye ku masezerano nk'uko biteganya bwo kuyasesa ku nyungu zabwo. Ntabwo muribuka hagiye haba imanza, u Rwanda ntirwize rutumirwamo. Hari ibibazo biba bireba kuri aya masezerano bireba guverinoma y'Ubwongereza, nibo bireba, nibo bagomba kubisubiza, ni nabo bagashobora gufata icyemezo runaka ubu bayifashe cyo kuyaseza. U Rwanda ntacyo rwabikoraho, ariko ntabwo u Rwanda ruhindura filozofi yarwo yo kuvuga ati ejo n'ejo bundi niho hari icyo dushobora kubikora kugira ngo icyo kibazo cy'abimukira, urubyiruko rw'Abanyafurika turavuga, kuko n'ahandi birabari, abo muri Aziya baraza, abo muri Amerika Latine baraza, reka tuvuge ibitureba. Aba urubyiruko rwacu rufite ingufu, rushobora kubaka ibihugu byabo, rushobora kubaka imigabane, uyu mugabane abaribo tuvuga, abaribo tureba ko twabungabunga ubuzima bwabo. Nta muntu uzabuza abantu kugenda, kuko kuva abantu babaho baragenda. Amasezerano ntabwo yigeze ateganya ko amafaranga azasubizwa. Iki kibazo gisobanuke, ntabwo yigeze ateganya ko amafaranga azasubizwa. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, ntabwo winjiye umubwira uti Abongereza bari kwishyuza. Ntabyo bavuze, ntabyo bavuze, kuko bivuga uba winjiye ubimbaza uti turashize, Abongereza bari kwishyuza. Barishyuza bahereye he? Ko ntabyo amasezerano ateganya. Barishyuza se n'umwenda batanze? Barishyuza se n'inguzanyo batanze? Hanyuma barishyuza se u Rwanda hari ingingo n'imwe u Rwanda rwigeze rwica muri aya masezerano ngo bibe intandaro yo kuvuga ngo ngaho mwisha amasezerano
musubize ibyo mwahawe ibyo n'icyo n'icyo nagiye nta gihari ikindi no kuvuga ngo niba ubwongereza ari bwo bwafashe icyemezo cyo kuza gusaba imikoranire mu Rwanda babiganiraho iyi kirekire yewe bijya no mu manza murabyiruka amaze kuyasinya yewe bijya no n'amasezerano navuga avugururwa agira ibyiyongeramo nyuma y'ibyavuye mu manza aba noho trite mbere byarishyizwe umukono n'ibihugu byombi none bica no mu nteko z'ibihugu byombi biba amasezerano mpuzamahanga ariko niyo ari amasezerano mpuzamahanga buryo hateganywa uburyo wayasohokamo uraje urasabye ubufasha mu bwengeranyijweho amasezerano murasinye ahindutse amasezerano mpuzamahanga mutangiye kwishyira mu bikorwa buracyeta imvuyemo genda rwiza ati genda rwiza kabisa ntabwo mwatugurije ntaki nta faranga na rimwe rizasubizwa kuko amasezerano ntadateganya anabiteganya kandi bavugaho ni uko amasezerano n'abongereza bayashakaga ni nabo bayavuyemo urumva bigana kubitemera kuko mu bigendanye n'amafaranga batanze agera muri miliyoni hafi 340 izo miliyoni zari ziri muri cyane cyane ziri mu gutegura ibikorwa remezo byo kwitegura abo bimukira njye bivuze neza ko hari inzu zubatswe hari infrastructure nyinshi zateguwe ni ukuvuga ngo a big part of that money has been already used urumva ni ibintu rero twari twanavuzeho ku munsi w'ejo nicyo kinakwereka yuko mu ijisho ry'ubusesenguzi ntabwo ari ijisho ribona ubusa burya bireba kure ndi kubeshya se cyo se si ibintu bisanzwe ni ibintu bisanzwe ariko iyo tuvuze ikintu akenshi kiraba tubaye abantu iyo uya ntabwo ari nicyo ubusesenguzi buvuga ni ukureba kure ejo bundi hakibaho amatora ya Keir Starmer nabwiye abantu ngo marilizma amatora yabaye ku wa kane kuwa gatanu tudakora ariko njye nakoze article yo gushyira kuri ntuza nayo babwiye ku munsi w'ejo twanabivuzeho yego nari nanabibabwiye hano mu kiganiro ndi kuvuga ngo umugabo natorwa ni ukuvuga ngo extreme gauche ni extreme droit yo mu Bwongereza abakozi Labour Party nibatorwa va dire adieu au projet UK Rwanda adieu l'Afrique urumva birahita bihagarara je l'ai dit umuntu arambwira ngo ndi kuvuga ibintu ngo bitari byiza n'ibiki mbonye si byiza ariko niko bigaragara ni nako byanagenze ahangaha narabivuze muri ntuza muri communication yo muri presidence ifoke habaho ikintu cyo guhuza imvugo urumva nk'ubu iyo perezida wa repubulika yisubirije umunyamakuru wa BBC ngo ibintu nibidakunda tuzabasubiza amafaranga aka kanya tukaba tumaze kumva umukuru arinda ari kuvuga ngo nta mafaranga azasubizwa ntabwo ariko Kagame yavuze ntabwo yavuze ngo nibidakunda tuzabasubiza amafaranga yaravuze ngo amafaranga niba yashaka bazatubwire tuyabasubize yego ntayo basabye turacyemeranyaho harimo akantu niba yashaka bazatubwire tuyabasubize uretse ko mukuru arinda ibintu ari kuvuga birumvikanisha ko niyo banaramuka bayashatse twakwirefera ku masezerano oya mukuru arinda icyo avuga aravuga ko nta burenganzira bafite bwo kuyashaka kuko amasezerano ntabwo abiteganya ntabwo inyungu yahindutse ariko ndakwemeye kabisa abantu baturebera muri Centre Africa ndabasuhuje kabisa ndakwemeye abantu muri Centre Africa wa mugani niwo mudukurikiye ndabasuhuje cyane tubwire ngo kuraje kabisa imirimo bakora ni imirimo ya danje ya hatari urumva perezida Kagame yavuze ko amafaranga niba yashaka bakayadusaba twanayabasubiza mukuru arinda aravuga ati amasezerano nta hantu ateganya ibyo gusubiza amafaranga ni ukuvuga ngo ibyo bintu byo kuyashaka
biri na burengumeze sinabwire ko nzaje mbubwira kuri page se y'icyo babandi badashaka ibyiza bari kuvuga eh ngiye kuvuga kuri wa mupolisi oya babandi ba bamwe bari ingingo bayibona mu nyine negative aho nabonye ari kuvuga ati mukuru arinda la setan zirenga 500 kibwira ko bizarangira gutyo oya ariko hatangiye audit hari umushinga wa audit byuhari ni nabyo nangiye kukubwira byo si no kuvuga ngo na barwanya leta babivuze umushinga urahari guverinoma cyacya ke estama muri priority no kureba uburyo ayo mafaranga yatanzwemo kimwe mu byo bari kwigaho ni kimwe barareba ngo ni gute umushinga ubundi mishinga yose igenewe amafaranga yaba mu mafaranga anyuzwe anyuzwa muri UKAID urabizi ko UKAID nayo ifite nkuko habaho USAID habaho na UKAID yego amafaranga yose peu importe umushinga uwo ari wose bagiye kuyishoramo kuyashoramo babanza bareba uburyo uteguye barangiza bakagena amafaranga yibanze ya mbere sanaho yo gutegura umushinga barangiza bakazajya bareba report zibi kuva muri ibyo ngibyo byo bita za milestones then bakohereza andi mu byiciro iyo audit irimo iribaza ukuntu ngo amafaranga yo muri iyi gahunda yaje mu byiciro bibiri ubundi hari miliyoni 220 zaje mbere hari 220 zaje mbere ngo bisobanuye ko haje izindi 130 nyuma nama nazo zaje mu binari byiciro bibiri mbere haje 120 zari zimaze kuba 250 muri 300 byari biteganijwe ko zizaza muri miliyoni hamaze kuza zingahe 250 gusa mu myiteguro haburaga izindi 50 yego none iyo audit ikavuga ati izi miliyoni bien que zaje mu byiciro bibiri icyiciro cya kabiri cyane cyane nicyo batindaho bakavuga ati hari hari urukiko ruri yanku urubanza ruri yanku mu rukiko ayo mafaranga viruma ntabwo agomba gukorwa urukiko rutarabyanzuraho yego atari ko abongereza bihutiye guhita bayohereza ayo mafaranga kugira ngo urwo rukiko mu byo ruzigaho hatazazamo n'umwanzuro wo guhagarika ayo mafaranga kandi ataraza bakaba bati ni iki cyihishe inyuma y'amashyushyu yo kohereza amamiliyoni hari mu rubanza hariho urubanza rushobora guhagarika ariko nanone sindi inzobere mu bintu by'ishoramari n'ibiki na finanse ni iki ariko niba urubanza rwari urwo kohereza abantu baramutse banzuye yuko abantu baza mu Rwanda bagombaga kuza vuba na vuba bagombaga kuza aho kuba harabonetse hararangije gutunganywa bivuze ko amafaranga yo kuyatunganya igihe yaziyemo nicyo gihe nyine koko yagombaga kuba yarajemo ikintu yari kwitegura abo bantu ngewe logique yanjye ukuntu imeze niba ababuranaga bari kuvuga ngo ibyo bintu bihagarare bari bahuje imyumvire n'abagomba kuzanwa kw'abagomba kuzanwa bari kwisonga mu bantu badashaka kuza mu bantu ariko badanafite uburenganzira bwo gukontesta ibyo bintu kuko hari ntibahemere parti zivuga ngo ku burenganzira bwa muntu zo zumvaga abo bantu hano ni ukuvuga ngo umujura yaje ngewe ntabwo ndi adresi byari ngewe ndeba uko agashaka igihano muhato ndeba ukuntu ibintu byari bimeze urumva nibyo uvuga nibyo ariko nyine n'urukiko niba rusuzuma ibigendanye n'uburenganzira bwa muntu urumva rukavuga ngo aba bantu ntibashaka kuza tugiye gusuzuma ingingo zituma badashaka kuza ni gute umuntu yihutisha procedure yo kujya kubitegura kandi abo bantu badashaka kuza abo bantu nabyo bari kuregera ngo abantu ubundi nta n'uburenganzira baba bafite bwo kwanga kuza rega nuko ibintu by'amategeko ntazi uko bikora nyine niba utabizi umuntu urumva nyine oya oya niyo mpamvu nabo byagiye mu rubanza nyine bamwe akavuga ngo uburenganzira bwa muntu ariko franchement uwo muntu nta burenganzira bwe bwo kwanga kuza waje iwanjye ntagushaka yego niba udashaka ko mujyana aho njye nshaka subira iyo wavuye ariko kandi wensiniwe yuko hari amasezerano mpuzamahanga n'amategeko mpuzamahanga asanzwe oya asanzwe ajyanye n'uburyo umuntu arengerwamo aho yaba ari hose ku buso bw'isi yego
agendana n'uburenganzira bwa muntu ukwiriye urumva umuntu yavuga ati munze ngewe Afghanistan munze Somalia munze Eritrea akavuga ati aho hantu muri kunjyana mu mutwe we mu mutwe we simvuze ngo ni reality iri hano mu Rwanda akavuga ati ngewe nduva aho muri kunjyana ntawe nahunze urumva uretse ku Rwanda nyine rwagiye rugaragaza facts z'uko uko rufatwa atari ko ruri n'ubwongereza bukagera aho kemera yuko u Rwanda ari igihugu kiri safe ariko mu gihe ibyo bintu bitaraba tranche n'urukiko ngo rubyemeze urumva nta nkubiri yo kwihutira kujya gutanga ayo mafaranga yari ihari amafaranga yagombaga kuza gatumura abantu bazaho ahubwo nuko hari hariho ari amafaranga uziko yatinze kuko indege ya mbere bayihagaritse deja abantu bagiye kuza kubira ikize bayo bana yibodinze kubira ikize bayo nyine nicyo mvuga ayo mafaranga yose ahubwo yakaba yaraje mbere y'iyo ndege kugira ngo babe neza kuko indege yari izanye abantu ba mbere yagombaga kuza isanga abantu bitegura byararangiye agasiga ko nyine akabasiga kubatunga gusa uyu Rwanda n'ubundi rurishoboye niyo baza amafaranga ataraza ntabwo rwari kuba urwo rubatunga u Rwanda ntabwo rwishoboye kuri iyo level twebwe se ruradutunze gutyo ku buryo rujya kongeraho abandi iyo ni indi ishu nawe twaganiraho neza ariko reka tuyiganireho ari mu cyumba cyo mu Bwongereza ubundi bajyaga kuba baturusha niveau de vie kubera yuko badatunzwe n'amafaranga y'u Rwanda yego urumva ariko abari hano uridi urabizi ko hari icyiciro cy'abaje yego urumva uretse ko batari muri iriya gahunda neza n'abandi bagiye bava mu turwa two hirya no hino n'ibice byose sinzi uko babayeho mu by'ukuri ntabwo nigeze nkora auditing ngo ndebe ngo ntabwo leta igomba kubabeshaho ku mafaranga yayo kandi hari ayo yakiriye yayinye ayo yakiriye ayo kwitegura ariko ntabwo ibyo yari uvuze ngo niyaba ngo Rwanda rurihagije niyo yaba ataraza bagombaga kuza bakabaho yabyo bintu byaba ari ukubabira amafaranga amafaranga batanze kuri standard y'umunyarwanda y'umunyarwanda wuhe n'izi mpunzi za hano ntabwo zibayeho UNHCR ibaha inkunga na US na US n'izi utekereza ko iyi deal nta UNHCR yari nyine aho yagiye icyo nari ntanze no kuvuga ngo Rwanda rurihagije ku buryo bari kubatunga ariko ruranihaye yivuze hari gusabwa ko habaho amahitamo yo kubatunga cyangwa ntibabatunge bakavuga bati amafaranga zabaza twiyishyura yo twakoresheje ujya ibyo bintu ntabwo byari kuba ibyo uzabanyarwanda bikiri muri confusion ntabwo bari kuvuga ngo gufasha abantu banaje kugahata batabishaka bo ugiye kuvuga yuko se aho hari bagomba kuzana n'akantu kamahana nta kintu nta spirit y'ubufasha u Rwanda rwari rufitemo spirit y'ubufasha iri muzi ukuntu ubutaka buhenda Nizo ditekereza ko muri aya mafaranga yari kubaka inyubako ataguza ubutaka. Nyine nibyo mvuga, ubutaka burahenda. Nizo nyubako nibiki? Urumva ko burahenda kose niba hari amafaranga yo kubugura, ntabwo ubuki ufata nka faveri wagiriye umuntu. Oya ko faveri irimo. Na faveri irimo. Iyo faveri irimo. Na faveri irimo nibo bazabugura. Trezo, ariko uzabaze aba bantu batwara nk'imodoka nini bagenda muri Tanzania. Yego. Ngo nige bajya ahantu kugura ibiryo bakabima akabwiye ati ntabyo tubaha abana bacu batabyuka bakabyuka. Ibyo ni ibintu by'amakorere ari au niveau umuntu wo hanze muri Tanzania umuntu wo hanze no kwemera kumugurisha ubutaka ni favela ni favela ibyo bintu ni myumvire iri favela ariko abaturage ku ruhande rwa twe turabaturage urumva iki kiganiro turi gukora ntabwo turi kugikora nka guverinoma cya leta turi kugikora nk'abaturage njyewe nk'umuturage ntabwo ndi umuturage ndi umunyamakuru ngende neza ntabwo uri umuturage ariko nyuma yo kuba umunyamakuru ugomba kuba umuturage aha abaturage tuvuga ngo ikiganiro abaturage tuvuga turimo gukora abaturage tuvuga ni abantu batari muri guverinoma banza nyine ubwo wisanisha n'abaturage ariko ngende ndi hagati y'abaturage muri no case aya ntabwo urimo nawe aha ngaha uri umuturage harimo parte ebyiri ni umuturage na guverinoma niko ubyumva ariko ni umuturage na guverinoma niko ubyumva oya ndaguma ndi netre uri muri guverinoma umwuga wanjye ungumisha muri netralite oya uri muri guverinoma usindimo uri umuturage rero wa leta y'u Rwanda oya umuturage ndajya mu baturage nsohotse muri studio oya uri n'ubu ngubu uri oya n'ubu oya ndi muri netre oya hano wa ndi muri zone hano hari n'umunyamakuru ndi muri zone netre hano ni umunyamakuru ndi muri zone netre ugira amategeko yawe akugenga atandukanye n'ayo abandi baturage
mfite amategeko agenga itangazamakuru kandi ntago aya mategeko ntago agenga abandi baturage amategeko agenga ahana amakosa y'uko bimeze aya mategeko agenga muri kuvuga oya banza nsubize iyo guverinoma uri kuvuga washyize ku ruhande ntago ari abaturage harimo abafite ubudahangarwa oya no hari amategeko agenga abaturage abatabagenga nsubize abafite ubudahangarwa ni bangahe se sinzo umubare wa bari bagura nyine ariko no baraguverinoma yose ryerenga yo barasere nyine wewe none se oya wekozana oya reka tureke gutandukira cyane urumva icyo nzi cyo nushaka byemere icyo nzi cyo no kuri umuturage we nushu no baho batari ndabwo oya ndumuturage and I'm very proud that will be a simple citizen nahangahuri nahangahuri nje niyo point yanjye nyine wewe we naje gukora ano agomba kuba ari umunyamakuru turi gukora ikiganiro utuntu turi simple eh ndi gukora ikiganiro nka umunyamakuru mon frère kuko abaturage bose ntago bari hano ngo bakore iki kiganiro yego none se abanyamakuru bose bo bari hano kana no gore mu mategeko naga mategeko kandi bari kuri kore naga mategeko yose agenga umunyamakuru agenga umuturage ntago agenga abaturage nta mategeko agenga umunyamakuru yihari yabaho muri code penal aya code penal ko yanditse amategeko sarahe kuki bakwigisha generalise tuvuga igazeti wewe ndiye wanze ibyo amategeko urabizi neza yuko ikintu kitwa itegeko eh mon frère fo iare molo sibyo yego code penal ntago igenga mvuze igazeti yose mvuze igazeti utangire kuri code penal nyine nikosora code penal ntago nemerewe kwikosora ntago nemerewe itegeko rimwe ukwa ntago nemerewe kwikosora nge mvuze igazeti harandi mategeko ataba mu igazeti se ariko ari magazeti ni menshi buri tegeko risoka mu igazeti ya abo ni kuvuga igazeti ya mategeko y'umuhanda oya igazeti ya mategeko mana byaha niba ari nako babyita oya ariko rero amategeko ni menshi mon frère ariko afite ahahuri afite uko yuzuza ariko afite ahahuri hari hamwe adafite ahahuriye n'ayandi hari dokima imwe ibamo amategeko yose ushobora kuyasangamo ntayo ayo yandi ni amabwiriza uri kuvuga uzi ko none se wemera ko abanyamakuru hari amakosa bakora akaba yagiye kubera ko uzajye kuri google buri tegeko urishaka ukwaryo urumva buri tegeko urishaka ukwaryo sibyo buri tegeko risohoka mu igazeti ya leta yaryo abaho amagazeti angahe trezo ni menshi ntabwo wasambwiye umubare nyine kandi n'ubungubu washobora kuba hari gusohoka indi gazeti uri kumbwira ngo mon frère when it comes about law keep quiet if you don't know shit wiza ngahe wowe amategeko wiza ngahe nako kwajya gara nyina ndavuga yo wize wowe basi nibura kujya nako uzo mubari wa mu mategeko none se niba ngewe nyirayo ni uyu kwiga ntazishobora kuyabara urashaka kuyambarira nuko warabize turabize reka twigarukire ku byo twavugaga amategeko wize nyine ibyo uzayajyane mu rubanza ubwo oya kandi itegeko ntabwo rigeraho itegeko ni ryo kwirinda mbere na mbere utegereje ko itegeko ryageze mu rubanza ntabwo ari iryo kwirinda ego ko itegeko ni iryo kurinda rubanda nyamwinshi none se ngewe umwe muri abo rubanda kwirinda nge mani ishimwe ko ari umwe muri abo rubanda ariko we hano no aba yaje nk'umunyamakuru ishimwe ko ari umwe muri abo rubanda nyamwinshi nabikubwiye ngo hano bavugaga leta nta bushobozi ifite bwo gutunga abo bantu nta yandi mafaranga yaje iyo ataza ubwo nyine nta nubwo bagombaga kuza nawe k'amafaranga agendana nabo byo niyo ngingo twari dutinzeho kuri urwo rwego nuko ubu nyine ibintu byose amafaranga yari yatanzwe yari ayo kubitegura n'ayo kubatunga yari arimo reka nkwereke dusimbuke tujye ku yindi ngingo waduteguriye